turatungurwa no kumva ko umuntu wamaze guhambwa akiriho. Hari mu masaha mu gitondo ubwo abaturage batuye mu karere ka Ruhango mu murenge wa Bweramana mu kagari ka Gitisi babaye nk'abakubiswe n'inkuba itagira amazi, ubwo babonaga uwitwa Hakizimana Silas atembera muri aka gace. Kandi ngo ku munsi w'ejo harabaye umuhango wo kumushyingura kuko ngo yari yitabye Imana. Ubwo Biten TV yageraga muri aka gace, abahatuye batubwiye ko ngo ku munsi w'ejo biriranwa amarira n'agahinda ubwo ngo bari bari mu muhango wo gushyingura uyu Hakizimana. Twashatse kumenya nimba koko uyu Hakizimana wabonwe n'abaturage atembera mu gitondo kandi bivugwa neza ko ku munsi w'ejo ngo yari yashyinguwe, nimba koko yarapfuye, maze tuganiriza bo mu muryango we. Twari dufite ubuntu bita Kidifura, nagiye mu mayaga agiye gushaka amafaranga gutembera. Bitangazwa n'uko yagiye kwa gatatu, imvura yaguye kwa kane. Kwa gatatu batubwira ntige tumenya amakuru ye yaho yagiye ku isabato, batangira kutubwira ko umuntu yaguye mu mazi yapfuye. Birangira ababyeyi bagiye, umugore we n'umuryango we bagiye kumuhiga baramubura. Buracya icyumweru, icyumweru ndumva ariho bagiye kumushakisha bavanga bamubonye ngo Inyanza ngo bamujyanye mu bitaro muri za Muruti. Birangira bamage ngo bajye kumuzana tumushyingure. Ejo twiriwe ducukura ducukura dushaka ishyamba bagiye kumuzana. Yego, yarayaje nka saa kumi n'ebyiri n'igice saa moya murambo barabushyingura. None muri iki gitondo tubona umuntu araje, turamubona nubwo ari hano ku kagari, ariko barimo baratwirukana ngo nitugende ngo banze bakemure ibibazo bye. Ngiye kuzana umurambo ngira nyine bamukoreye ibizamini byose bishoboka, barangije igihe cyo kuduha umurambo nyine barawuduha, baduha nka saa kumi n'ebyiri twamushyingo nyine hafi mu masaa kumi n'ebyiri n'igihe saa moya. Ahubwo njye ikinangaje nuko avuze ngo yabonetse, nibyo nari ndimo birananira kubikora. Navuze ngo turifuza kureba uwo muntu niyo sanduku bahambyemo uwo wundi utari we, bakayitaburura tukareba niba umurambo wahambwe ari wo, cyangwa se niba kuzuka bijya bibaho. Kuzuka bibaho ariko uwo batabye imperuka itaraza ntabwo azuka. Turatungurwa no kumva ko umuntu wamaze guhambwa akiriho. Abaturage twese twabyutse tujya mu kazi kacu, amakuru akadusanga mu kazi yuko umuntu yapfuye, tukabanza no kugira ejo umuntu yarapfuye, tumenya ko umuntu yapfuye, ntibaza bajya gushyingura rwose, baratabara bahabwa uruhushya ngo bajye gutabara. Uyu munsi wa none mu gitondo tugiye mu kazi twumva ngo wa muntu ngo bareba ashyinguye ni muzima. Aba baturage batunguwe no kubona uyu mugabo washyinguye ku munsi w'ejo atembera n'amaguru kandi ngo ari muzima. Ibyabateye ubwoba, abandi nabo bakaza kugira amatsiko yo gukomeza kumureba. Kugeza aho ubuyobozi bwaje gufata umwanzuro wo gufata uyu Hakizimana Silas maze bakamukingirana mu biro by'umudugudu. Gusa ariko abaturage nubwo bavuga ibi, baratunga agatoki ibitaro by'akarere ka Nyanza ngo kuba byarakoze amakosa yo guha umurambo aba bantu hatabayeho gusuzuma ngo barebe nimba koko ari we. Kubera ukuntu twamushyinguye nimugoroba kandi n'ibintu bimaze iminsi nyine, kumva rero ngo uyu munsi ngo araza arashoboye akoresha nakwiruka. Ariko ibaze umuntu bashyinguye sibyo, kandi ubwo byanze bikunze ku bitaro hari ibizamini bakoze ngo bamenye ko umwirondoro w'uwo muntu uhura n'ibikumwe by'uwo nguwo. None mu gitondo twongeye tubona ngo ubwo se we koko mu mitekerereze ya kimuntu twemera ko n'imbaraga za Satani zibaho hehe? Kuko ari ukwibeshya, ahubwo byanashimishije, ahubwo kugeza n'ubu ngiye gutaha ndavuga amakuru y'uko umuntu wacu yabonye. Iten TV mu matsiko menshi twashatse kumenya koko ibyo aba baturage baba bavuga byaba ari ukuri. Twerekeza ku irimbi ahazwi cyane nk'intungamo, tuhasanga koko hari imva nshyashya iriho n'umusaraba. Gusa ubwo Iten TV yageraga muri iri rimbi twasanze umubare w'abaturage bavuga ko ngo bari bagize amatsiko yo kuza kureba koko nimba uyu muturage yazutse. Urujijo ruri hagati y'abaturage bavuga ko uyu Hakizimana yaba yazutse byatumye Biten TV yerekeza ku bitaro by'akarere ka Nyanza, maze tubaza ubuyobozi bw'ibi bitaro nimba koko umurambo baba baratanze waba ari uwa Hakizimana. Umurambo waratoraguwe uza kuri morgue ku bitaro, bageze aho haza famiye usaba ko
murambaro wabo haza abantu barindwi umwe muryango uwapfuye bemeza ko umurambaro wabo kugeza uyu mutambara ko banyira umurambo arabaje kusaba ku bitaro kuko bawuzanye ari umurambo utazwi bo bemeza ko umurambaro wabo kandi turaba washingurwa kandi ushinguye arahazi. Uyu Hakizimana Silas ndetse n'umugore we bahise bashyirwa mu modoka ya karere bitewe n'uko umugore yari yamaze kugira ikibazo cy'ihungabana maze barabajyana. Nyuma ku murongo wa telefone BTN TV yaje kuvugana n'ubuyobozi bw'akarere ka Ruhango maze batubwira byinshi kuri iyi nkuru. Kugeza ubu ntabwo nagira ikintu kinini ntangaza, ikihari nuko inzego zatangiye gukurikirana iriya kesi. Kugeza kuri ubu abaturage batuye mu murenge wa Bweramana baracyari mu gihirahiro ibaza nimba habaye igitangaza uyu Hakizimana Kazuka yari amaze umunsi umwe mu mva cyangwa se nimba harabaye amakosa hagashyingurwa utari we. Ibituma hibazwa uyu murambo washyinguwe nimba uzataburwa maze hagashakishwa bene wo bakajya kuwushyingura. Iyi ni BTN TV ngendi Mahoro Samsoni ahandi ndahazwi cyane nk'igitisi mu karere ka Ruhango mu murenge wa Bweramana ndi mu ntara ya Majyepfo. Ahangaha duhuriye ni kwirimbi. Ni kwirimbi. None uje kureba ko yavuyemo? Nje kureba ko ari impamo kuko yavuyemo. Hey. Ni ukuri? Ni ukuri. Ucuhuje good morning nagusubiza good morning. Bamaza how do you feel? Akubwira ati I'm fine. Wambaza, what do you live? Nasubiza, I live at Rosa. I live at Ngomero. Kagiye sekite. Aba ni bamwe mu bagizweho ingaruka zo gucikiriza amasomo ahanini bituruka ku kato bahabwaga kubera uburwayi bw'ububyimbe bukabije bw'amaguru byatumye bahagarika amasomo yabo bakiri bato. Narwaye imidido mfite imyaka itandatu ndangije njya kwiga maze kugera ku ishuri kubera uburwayi nagera ku ishuri abanyeshuri bakambuga twicaranye bagahaguruka ku ntebe bakambuga. Yacikirishije amashuri kubera impamvu y'uburwayi nabonaga nishobora ninkomeza kwiga ubundi abanyeshuri bazajya baraseka. Ibyo bakafu byo ntabwo byarura mu baturage n'ubu biracyahari uretse wenda kutumira nk'abasibanganya ibimenyetso ariko mu bantu benshi bakunda kuba kuturwaye imidido turwaye ibitimbo urimo turati dore kiriya gifite n'ibitimbo dore kiriya kigize gute tukiheba nakwemarira kujya abantu bambo bamwe bakanyinuba abandi bakangirira impuhwe bitewe n'uko nari meza ibirenge byaranukaga n'abanyegeraga yagiraga ikibazo. Binyuze mu muryango utari uwa leta hasa ubafasha mu buvuzi ndetse no kubongerera ku bumenyi kubera amasomo bacikirije bemeza ko kuri ubu hari icyo bari kwimarira. Navuga yuko bangiriye umumaro kuko niba ntarabashaga kuba nabona amavuta ndi mu cyaro ntabasha kudoda ubungubu nsigaye ndigurira umwenda nkagura amavuta nkagura inkweto n'ibindi byose mbashije kuboneramo ubushobozi nyine nkabikora. Dukuzimana Marie Jose Mose muri Hasa Heart and Soul Action Africa umuryango utegamiye kuri leta ahanini ufasha kuvura aba bafite uburwayi bw'ububyimbe bukabije bw'amaguru avuga ko nyuma yo kubafasha kubavura bijyanye no kubigisha imyuga kugira ngo bazabashe kugira icyo bimarira. Nkurikije uko twatangiye tumeze kugeza uyu munsi biratwereka yuko mu minsi iri imbere future y'aba bantu izaba imeze neza cyane kuko ni abantu twakiye badashobora kugenda bamwe baza udashobora kuba bamuganiriza ngo abe yagira ikintu akubwira bigaragara ko bari bafite ikintu cy'akato cyaragaragara cyane aho bari bakomoka cyangwa mu minute babagamo. Ubwo rero kugeza uyu munsi niba abantu bacu bashoboye gukora nk'uko mwagiye mubibona bamwe baradoda inkweto abandi badoda ibikapu imyenda ibintu bitandukanye urumva ko umuntu niba yaraje yihisha adashobora kuba yanavugisha umuntu kugeza uyu munsi akaba ashobora no kuba yakora akaba yaganiriza abantu urumva yuko bitwereka yuko baratinyutse mu minsi iri imbere baza ubuzima future izaba imeze neza cyane.
Dr. Jean Bosco Mbonigaba umuyobozi wungirije mu ishami ryita ku ndwara zititaweho uko bikwiye mu kigo cy'igihugu cy'ubuzima RBC hagaruka ku ngamba ziriho mu kwita kuri abarwayi b'imidido. Ngubu tuzi ko abarwayi b'imidido mu gihugu barenga 600 gatoya, ariko ikijyanye no kubashyira muri ibyo byiciro bitandukanye by'umuga ni igikorwa tugikora, kuko dufite amavuriro 13 ubu ngubu mu gihugu, harimo 11 ya leta ndetse na nabiri y'umuryango utegamiye kuri leta, ku buryo uko twa tugenda tumanura ibikorwa byo kuvura tubasha no kumenya noneho ni bande bashobora kudakira, ni bande bashobora gukira. Ibyo nibwo nitwangiza igihugu cyose mutsabasha kumenya imibare nyakuri y'abantu bazaba bafite icyo twakwita ubumuga butewe n'imidido bwa bundi buta budashobora kugira icyo gukorwaho kwa muganga. Uburwayi bwo kubyimba amaguru buzwi nk'imidido, inzego z'ubuzima zisobanura ko ahanini biterwa no kugendesha ibirenge igihe kinini kubera imyunyungugu iba mu butaka, igatera kwangirika k'udutsi dutembereza amazi mu birenge bigatera kubyimba amaguru. Kugeza ubu kwirinda uburwayi, umuti rukumbi uriho akaba ari ukwambara inkweto. Jean-Vie Kamanzi, BTN TV, mu karere ka Musanze, mu ntara y'Amajyaruguru y'u Rwanda.